Bomboclaat. Nyine umva nkubwire, njye ingeso mfite natuze abana banjye mumbabarire. Uri nkande? Ora, nta kibazo, njye ntabwo nari, ni umuntu yarengeneye akajumba, niyo mpamvu nakariye nirukanka. Uzi ko yarapfuye. Bomboclaat. Jesus is Lord. Kijyane kwa Kabuga, mbwire ngo ndavuga uti kaje gashaka amayisha amabaroga kinya trap ku mitima. We Jacques, ubu ngubu tugiye kureba abantu. Hano hari abantu b'abakene benshi bahari. Tugiye kubara turebe ko tubasura, turebe ko noneho ubukene bwabo bwagabanyutse. Turi kumvikana? Tugiye kubareba, nidusanga bwaragabanyutse turashima Allah. Nizere ko turi kumvikana. Ducomoke wanjye. Bomboclaat. Ntacyo mbaye, ni inzara mu mwana wanjye. Uko twabaho. Naribi mwana wanjye. No. Nyine turebe aho twabikura. Uyu munsi kubona amarongo biratugora pe. Uyu munsi kubona amarongo biratugora kandi twaramukiye aho. Mwana wa, mva nkubwire. Rwose umpamagariye iki? Njye nari ngize ngo tujye gushaka amaronko, urabona yuko twabwiriwe, dufite inzara, nawe urabizi, urabona turi bube hute. Amaronko se urayashaka ute wiriwe ku kabari? Njye niriwe ku kabari, ntago nje nasinze, njye nagiraga dushaka Yadutindanye. Ibi ni iki? Ibi ni iki? Ibi ni iki? Hako se ayo maso yawe ko muri kunda nk'umuntu uheruka kurya kuri rimwe? Ah, noneho uriya. Erega turashonje nawe w'umuntu. Abana barimo bararangiza ngo niriwe ku kabari ngo ba Akore kwiga kwiba, hari ubwarimu, guhinga, ni gute muri ubwo buzi bwose uburamo na kamwe wakora? Natwe twese ntiwabiyoberwa. Hano muragucanira ibishyimbo. Abana banjye baba biriwe bagenda, ubwo si ubwo. Sha Jacques, abantu babafasha ndabona bameze nabi. Niko bimeze. Ariko si ubu bagera mu ijoro bakadusabira umugisha ra? Niko bimeze. Basabira pe. Niko bimeze. Ubu mwajya mu ijoro mukatwibuka? Neza. Nase wa mugabo, nkurumva naguha iki ko numva inzara, mbona inzara iba imeze nabi hano, nta kintu mba mbuze njyewe. Njyewe icyo Njyewe nciye hariya haruguru nsanga ingurube, hari akajumba yarishigaje, nawe watereka nkandi wenda harya nahura n'umuntu Oya, w'umukene. Nimba ari akajumba utakamba. Akira, pfa kugerageza urebe ukuntu wakarya, urebe ko wabaho. Ak'ingurube. Oya, ni kazima, kameze fresh, uranatonora burya ubu nta kintu ze kudahaye abana bawe ararara. Bomboclaat. Umva mana yanjye, nyine umva nkubwire, njye ingeso mfite natuze abana banjye gusa rwose mumbabarire. Uri nkande? Ora, nta kibazo, njye ntabwo nari natetse, ni umuntu yarengeneye akajumba, niyo mpamvu nakariye nirukanka. Uvugisha ukuri, ndabaza umuntu. Bomboclaat.